Umva ibintu bitanu utagomba kubwira umukobwa mu gihe ugiye kumutereta ku nshuro ya mbere. Ibi ni ibintu abahungu benshi dukunze gukoresha nk'iturufu iyo wigura ku mukobwa kugira ngo utangire kumutereta nta nkomyi. Iyi myitwarire ndetse n'imivugire ntizongere kukuranga mu gihe ugiye gutereta umukobwa ku nshuro ya mbere. Reka turebe ikintu cya mbere. Kujya gutereta umukobwa ukabanza ukamushimagiza cyane, urugero ukavuga uti mbega ukuntu uri mwiza we, mbega ukuntu uri icyuki, wambaye neza, useka neza, usa neza ndetse n'ibindi. Kuki abahungu benshi tubanza gutanga ruswa y'amagambo kugira ngo twigure tubonwe neza mu maso yabo tugiye gutereta? Abahungu benshi twabikoraga kugira ngo tubone uburyo bwiza bwo gutangizanya ikiganiro n'uwo tugiye gutereta. Ariko ibi bintu ni ikosa rikomeye utaruzi. Kubera iki? Umukobwa bakurangije. Urumva se hari iki kindi wazamubwira kikamushimisha kuruta ibyo umubwiriye aho? Ahita gushyira mu mwanya w'abafana be mu kimbo cy'uko yakundana nawe, kuko ahita abona ko agaciro ke kari hejuru y'akawe. Gushimagiza cyane no gufana cyane si byo bituma abo dushimagiza badukunda, ahubwo nibyo bituma dukomeza kuba abacakara babo. Umukobwa azaha agaciro ibyo wowe wamubwiye, ariko wowe nta gaciro uzaba ugifite imbere ye, kuko ibiguhesha agaciro nk'umugabo wabimuhereye ubuntu. Ikindi kandi umukobwa ahita abona ko utazi gutangiza ikiganiro, ahubwo uri gushakisha aho wahera umwinjirira. Usanzwe aba yizi ko ari mwiza kuko ababimubwira ku munsi ni benshi, aba yarabihaze. Reka rero kwivunira ubusa. Gusa sinshatse kuvuga ko utakabwiye umukobwa ko ari mwiza, ko ateye neza, ahubwo ntiwakabaye ubikora ku nshuro ya mbere muhuye, cyangwa se ngo ubivuge mutarakundana. Nk'uko utajya gutereta umukobwa ku nshuro ya mbere umubwira ngo ndagukunda, ngo reka dukundane. Ni nk'uko utagenda umubwira uburyo ari mwiza umuratarata, kuko ahita amenya icyo umushakaho akahita guca amazi ako kanya. Ikintu cya kabiri, rekeraho kongera kubwira umukobwa ko mwasohokana. Niba waramusabye ko mwasohokana umunsi runaka akabyanga, cyangwa se akakubwira ngo nzaba nkubwira, reka mbipange, rekeraho kongera kumwibutsa, kuko nigeze yibagirwa ko wabimubwiye, ahubwo yarabyirengagije kuko atabishaka. Oya, niyigeze agira gahunda nyinshi cyangwa se akazi kenshi. Oya, nuhora ubimwibutsa azabona kuri imburamukoro umushaka cyane, maze akwihenureho, agaciro kawe kagabanyuke, ake kiyongere. Kuko umukobwa abona ko byavamo ku nshuro ya mbere muhuye mukaganira. Umukobwa numusaba ko musohokana cyangwa se mubonana akakubwira ngo reka mbyigeho nzakubwira, mureke, muhe igihe, muhe umwanya uhagije. Ntuzigere wongera kubimwibutsa cyangwa se kubikomozaho. Mureka afate igihe yumva yifuza, nashaka byigumanire. Wowe gusa byikuremo, ntuzigere wongera kubimwibutsa ukundi.